Nzovu we ngo wakwibye iki yaka eza bitishari wanjye ariko shera kuki ukunda abagabo benshi shera no mwicaranye shari no uhagaze abo shera indera yampamagaye n'injoro meze neza arataye soma byawe ariko abantu gufatwa rwo urimo kumusoma unyujije umunwa hejuru y'umutwe Inde guhamagaye yamamagaye ndashaka kuza kunsura ariko nge nabwiye abantu nabwiye mu mbabare Nzovu nazagira umunsi ko Nzovu agira amagambo agenda abwira abantu ngo yaka bafite udusahane tubiri ngo yaka nta kagazi agira ngo yakateka ku makara yaka akazuke ku cyamitsingi urumva rero ngewe Nzovu nazagira umwungutsi wanjye atazaneza rubanda mwaba mumuhaye amagambo avuga ariko yakakuki utezabura mu nshuti bwanjye twabanye neza mu buzima busanzwe nubwo nsize mu bisambo by'abagore mu gashyekero ukashaka umugore mwiza w'umuhanga ase yakakuki Nzovu twarabaye ariko mbabara tujye duhuzwa n'akazi niduhura mu kazi gacupa tugasangire ariko mbabare ntuzahinguke iwanjye rwose kuko wabona amagambo uvuga yababanye konte biki byose ngo yakafite udusahane tubiri ejo bundi wavuze ngo iki ngo yakafite udusahane tubiri ngo n'intebe imwe iyo pikiji yamuhaye uri ishutinga abanyarabitangana barinda ngo n'intebe imwe wari wagera iwanjye ariko wayitegera ifani ndeba narayitegeye none se iwanjye uzi izindi zihari kujya kuvuga ngo ndagera iwawe oya buretse kujya hari ukavuga ngo yakanga afite udusahane tubiri wari wagera iwanjye udusahane tubiri mfite ni wowe sindaharya meruka kurya iwawe ugifite indangamirwa Sodoma irivuga ko wayiteye inda narazaga nijoro nkarya mu gitondo umugore akadushyuhiriza niba ushaka kurya se niba ushaka kurya rero hariyaho ntabwo uzahagera kuko n'ibyo umuntu yakugaburiye wowe urabivuga niba umuntu yatetse n'ibijumba n'ibiri mu nkono nabyo uragenda ukabivuga imana ikunda ariko rero siporo ngewe se ejo nakoze ikiganiro gisaba mvuga ko muri eteseri abanyarubavu barishimye ugiye kake muri eteseri ngera kinyi muri eteseri narayibomboye noneho bibiri kimwe ako kantu wakoze ko noneho ni sawa wavuze ko nakinyi muri eteseri rutezamo wamparaga icubi cyakwikenda rutezamo uzamura imipira koma bana ako kantu ni sawa ako kantu ni nyamibu ako ngano tugiye kwiyunga ariko mbabare tugiye kwiyunga ariko mwabanyamakuru umwe ntihazagire umuntu ugushwanisha na Nzovu urugo n'urugabo Nzovu nibyo nese ko bavuga ngo urugo n'urugendwa Nzovu ntabwo bagenda urugo n'urugendwa ariko Nzovu ndamutse mageze tunafagende mu rugo rwanjye Karimana mweretse yakamwana asigaye ari bofre wanjye mana mwubakiye urugo agiye urugo rukomeye babandi barimo kurutega iminsi 3 yararangiye ubu ndumva bamaze kurenza icyumweru ariko kuki bashaka ko urugo rwa Yakamwana rusenywe maze uba ruramutse rusenywe uriya mugore wa Yakamwana mwamurongora muri iki gihe umuntu asigaye asohokana umugore ku mazi bikangira kwibye ndetse ari amafaranga yanyibye koko niba ari amenyo arashyamo amazima nangahe ceceka aho yagiye ntabwo ngendere ntabwo ngiye nshaka kwivuga yakane uzabivuga mu kiganiro ariko Nzovu yaragowe uzi gusohokana umugore gise niwe nibye Jeannette amaze kunyira nanjye nahise mutwara umupira barajyanye na Nyiramenyo nenda mukamamenza nzaza na utanahari ntuzajya gusura umugore wanjye oya nzamusura da ariko kubera ari umugore w'inshuti none uzi impamvu se Yakamwana umukobwa yarongwa n'iwacu mu igitarama imuhanga ariko imuhanga akaba ngo ari kwa nyina wabo ubundi avuka i Butare iwacu ndani urumva ni umwana wa kavukire y'iwacu bayaka ni bofre wanjye
ariko aratangiye ngo nzovo ngo ngengera amagambo ngo sinzamusore ndetse ubundi namusoraga ngo azampikira muginga. Urabyumva gute kubera kari bofre wawe? Urabona impamvu yakamwana ari bofre wanjye, uriya mugore yashatse ni wacu Butare. Rero iyo umuntu ashatse umuntu w'iwanyu aba ari muramu wawe, bofre wanjye. Ubu yakamwana waremeye muhereza sister wawe koko? Yaka umushimye nk'umukwe bitewe yuko busanzwe mu buzima busanzwe ari inshuti yanjye, niyo mpamvu twebwe twemeye kumushyingira. Ubusa ntago yakubamuza ku mugore we? Oya, ubwo se nabomora mushiki wawe nawe wa munyamakuru agira ngo nzakora amahano kandi yakamwana ari muramu wanjye. Yego. Uriya mugore afite n'umushiki wanjye. Yego. Shanzo turabireba uburyo muraranye we n'umugore wawe. Oya, ahubwo se kucya ubwo yakamwana arimo kugenda nyiyama agushyira bicana avuga ngo nzovagira urugambo ngo ntago ashaka ko nzagiwe. Ako yaka mu bukene ufite nubwo waburira ku gasane kamwe cyangwa ufite intebe imwe cyangwa urimo kuburara, ngenda mutsinja aho ngaho nazabivuga mu itangazamakuru. Ngo wabonye contentera content se akabona twebwe content tuba tuzifite. ntabwo uri nyamabondo. Nyamabondo ko ufite content yo kurya ngese ndarya. Nese match wagiye kurebera Rubavu byagenze gute? Okay, urakoze kumaza ikibazo. Ni ku cyumweru. Ndaguhamagara kandi mu kiganiro. Ni ku cyumweru? Ku cyumweru niho match yabaye. Nibwo namanutse Rubavu ngerayo koko saa 9 ntangirana na match. Biranadura kuko bumva mukeba igikona cyari gikinye kuwa gatandatu na Rutsiro batsinda ibitego 5 ku busa. Ubwo APR yaraye ku mwanya wa mbere iturusha amanota ajya kuri 2. Ubu igikona mwese mugikura mu nzu. Ubwo natwe dukina ku cyuma kuko abafana ba Nyiragasazi ba Rujugiro bari bahari, bari bategeze kwishima yuko ETC dukubita bagahita baturusha amanota agera kuri 5. Ariko Imana nsenga nagize gutya ETC nyibomora ibitego 2-1. Uriya mukinnyi wagize ikibazo ari mu kibuga byagenze gute? Mu kibuga? Yego. ETC yakoresha uko yatuvuniye abakinnyi, ariko ngewe ntabwo usibye Muhire Keve baramuvunye, ariko yakomeza aritanga arakina. Hari uwundi bavuze ati biranze neza no guhaguruka ninuza yaje kumuterura. Ni wa ETC cyane ware? Ni wa ETC. Iriya ni imitwe ni nkuko ETC iri ejo nyiri Gisenyi nandi kumwe n'umutoza wa ETC bita Seninga Inosa. Ngo bavuga ko ngo hari umukinnyi wo muri ETC ngo waba yarariye ruswa, ariko birano kubeshya ngo yagiye gutera umupira awuskwase tubona igitego. Birano kubeshya uriya mukinnyi. Twebwe Rasport ntabwo twebwe tugenda mu gutegura ngo duhaba abakinnyi amafaranga. Birano kubeshya baratsinzwe. Seninga yitwaza uriya mukinnyi ngo niwe watanze ikipe yiwe. Match yawe yagenze gute uri kumwe n'indangamirwa? Match yanjye yagenze neza. Indangamirwa zidakunda match? Oya, nasohokanye indangamirwa bita Nyiramenye Jeannette kumutegera kuva mu Gashyekero kugera Gisenyi. Turagenda ndamurishisha, ndanamugaburira, tukodesha na roge nziza cyane y'ibihumbi 10. Ubwo se mwarebye match irarangira? Twayirebye irarangira, tuhita tujya gushaka aho tura. Ahubwo ikintu yankoreye mu gitondo tukimara gutega imodoka yanyetse telefone ngo agiye guhamagara umumama umwe nashatse kuvuga izina ngo amutangira amafaranga ya sosiyete. Nari mfite 50 yose ahita yiba. Sigarana 10,000. Naje mutukira muri bisi ngira gute, ariko waje uyu munsi nanjye mpita mwambura umupira wiwe. Mwaje uyu munsi? Twaje ejo.
Oh. twari turi kumwe na marayika umupira wamwibye ni sawa Gasazi gusa azakwishyura yasigayemo ya 40 yaranyibye 40 nanjye mutwara umupira ngo nimbugura 9 nanjye ugura 15 nanjye nanze kumuheza ubwo asigaye angahe azayakwishyura asigaye n'undi azana cyangwa uzabomore mbomase mbomore cyako wabomora umuntu wakwibye nese nakunda kubomora nese Nzovu tujya duhura uri kujya kuri match wari wahindutse pe agapantaro agakweto none ufite ukuntu wajyanishije urukweto Rayon Sport waraguze inkweto Rayon Sport match yabaye ku cyumweru nkagura muri shike 2025 niteguye kujya kuri match ya Rayon urabona n'ubururu n'umweru sure ni kaneke keza cyane wari wateguye ubu ngubu iyo bagutsinda wambaye Rayon hasi no hejuru kandi warambaye n'umupira w'umweru nari kugaruka ngiye ntabwo mvuga ega gutsinda no gutsindwa byose urabyakira abwo Imana nsenga nuko natsinze eteseri wayo nyese ubwo wemeye gute gutanga 20 ku nkweto man 25 kuyagabanya bitanu n'ibyawe nyine 25 ku nkweto no gukunda ikipe ni nkuko enda wagura umukara n'umweru ndanje ariko urugendo rwawe rw'Urubavu rwagenze neza nta kibazo nta gisida yabaye usibye ibibazo nahuye nabyo no kunyiba ariko bura kunyiba natsinze nta kibazo amafaranga nibishakwa nzabona nandi 40 nibwe 440 n'ubusa none se Nzovu abakunzi b'imiringa baragukumbuye cyane pe cyane by'umwihariko barashaka nyine kuzakubona muri Genzi okay abakunzi mu Muringa TV sinzabasebya muri Jazz Comedy nzaba mpagarariye Imiringa TV ntabwo nzaseba ni ku itariki ya mbere z'ukwa gatanu 2025 ku munsi w'umurimo hazaba ari konje icyo mbasaba nukoza ko nshyigikira muri benshi nzaba ndi kumwe na bofre wanjye bamwita mwana Mubimba na Nzovu bamumenyere ugiye kujya umwita bofre ntago uzongera kumwita yaka nzamwita bofre kandi bakunzi bacu ubushize nimwe bwe twarakoze Jazz Comedy iruzura imaze kuza bamwe ntibabona uko binjira none ubu twagarutse muzaza kudushyigikira turi beye bazazinduka y'imiringa kugira ngo batazasigara hanze oya muzazinduka nta kibazo bitegura iki kidasanzwe muzatugaragara urabona akenshi ngewe nimbona umwanya wo kwitegura nzahindura agashya ibyo navuze ubushize sibyo nzakoresha ku businshatse kubivuga kakanya nyine ubwo uturayitse nyine mu buhe buryo bwatuma dushyuha nyine tukumva ko tugomba kuba agashya kazakuranga agashya ngiye mwaniteguye ushobora no kuzaba nambaye ijipo ushobora kuzaba nambaye igitenge ushobora kuba nabaye umugore uko Imana izagushoboza biterwa urabona hacyariho umunsi umwe mu ijoro bucya cyangwa uwo munsi duhita twinjira kandi nabonye udukabutura tukubera tw'abakobwa n'udusengeri uradufite ngo uzanize wowe ufite ikibuno kinini mfite utwo nambaraga kitaraza ntacyo uzatuma imbatwa n'iyambarira nabonye rwose tukubera rikote tuyigize gukora wambaye agakabutura bakwambitse umubere ugenda gutya n'ubundi iyo content ahubwo niyo nzakoresha ahubwo ungira inama nziza kandi siko niko urakagurira iki oya nanjye nkwemereye kukwinjiza ubundi tikizaba ari 15,000 ariko ngiye nzakwinjiza nzakwizirika ntacyo uzaze twebwe tujya kuri stage saa 5 saa 6 tugataha nta kibazo nzaba mari ni sawa ni welcome kuri muri Jazz Comedy hanyuma mama Queen arabifata gute niyumva ukuntu wajyanye indi ndangamirwa we yarahari uriya nyine yanabimenya ahubwo yanabimenye yabimenye aturanye na Jeannette Nyiramenye yabimenye nawe mutwara buke bucyari kunkubita nta kibazo ariko ngo muri iyi minsi none yarajya gukubita kurushaho ngo uko ngo ubanza oya yankubise rimwe ngo baramuteye inda ariko iyo nda
koko ni nka biriya bya kamwana afite umugore Sodoma akazamubeshya ngo yakamuteye inda ariko indangamirwa urinjira wasohoka undi mugabo akinje ahubwo nawe ajya gusohoka nimba abagabo nka batatu bakurongora na purizasi uzamenya nde waguteye inda usibye buriya indangamirwa ko zifite ubwenge buriya umugore yaguteye inda arabimenya amenya se w'umwana iyo yabyanye na wa mugabo w'umukene indi nda ayigeka ku bandi bafite amafaranga akavuga iti inda yakanyegeke kuri yakamwana ni umusitari akora amafaranga ku munsi menshi nzovu ni umusitari kanyimwegeke kandi izo nda ntabwo ziba ari izacu shuwa rero mama queen yanga arakumerera nabi ngo biravuga ko ari iyawe shatse ko namukabyaye umwana mugufiya ufite urutwe nk'urwa nzovu uwo mwana azaba ari uwanjye metero zawe azaba ari ubu ubwo umwana ataravuka ngo abe yadenga kuba nyine kugaragaza igihagararo cyiwe ntabwo azaba ari uwawe urabona uruhinja iyo rumaze kuvuka impinja zose ziranga uruhinja ukabona hagati amaboko ni ayanjye intoki ni izanjye ibirenge ni ibyanjye intoki ngufiya azaba ari uwanjye mwese umwana muto ubundi apimishwa ijisho ngo ni umugabo niyo mpamvu umwana atangira kugaragara akurikije isura ya se mu mezi nk'3 ane ubwo mu mezi 3 baba kwirahura buriya impinja iyo zivutse zose zirasa niyo mpamvu uzumva ngo kwa muganga bamwibye uruhinja baruhaye umugore utabya impinja zose zirasa cyane kandi Imana mweretse yakamwana asigaye ari bofure wanjye Imana mwubakiye urugo agira urugo rukomeye babandi barimo kurutega iminsi 3 yararangiye ubu ndumva bamaze kurenza icyumweru ariko kuki bashaka ko urugo rwa yakamwana rusenywa maze uba ruramutse rusenywe uriya mugore wa yakamwana mwamurongora masha byose kandi yiteguye gutwara iki kipe ya Rayon oya ntabanga yiteguye gutwara iki kipe ya Peri bakunzi ba Rayon Sport mfite icyizere ko ibikombe bibiri bya champion ari cya champion kimwe n'icyamahoro byose nzabitwara ikimenyimenye ku cyamahoro ejo tariki 30 ndakina na Mukura nka 12:00 twanganyirije i Butare igitego cyacu twatsinze gifite imbaraga hano i Kigali birabusa ku busa ndakomeza kimwe turatera penalty ahubwo nta kimwe nta kunganya Mukura ndayikubita ibitego 2-1 mite nkomeza noneho polisi iraba yahuye na Peri sinshaka hari abafana benshi bashaka ngo kuri derby ngo ku cyamahoro tuzahura na Peri oya polisi nayo irajomba Peri none nge nzahura n'umupolisi ku cyamahoro ntabwo ushaka guhura na Peri nge sinyishaka ntabwo nshaka guhura n'umusirikare ariko umusirikare uramwana ndahura n'umusivile nkatwe umupolisi n'umusivile none tubanza usoze none tuvuge kuri shampiyona apenda irusha inota rimwe turi abambere nta gutakaza nta kugira gute tuzarangize igikona tukirusha inota rimwe muwari igikombe cy'amahoro n'icya shampiyona ndashaka kugipfura ari ndivuga ngo amazi arashyushye we yo gupfura igikona we si arashyushye niyo mpamvu ishishikarije abafana ba Peri rwose nzababomora mwere mushuti wanjye bita Rujugiro ufite akabari bita Amahumbezi Sodoma ko nzamubomora mwere na Nyagasazi nijoro twari turi kumwe tuvanye Igisenyi nawe nzamubomora ndatwara ibikombe 2 Nzovu sinjya ngumenyera wigeze ugerageza kuba umukinnyi w'umupira oya ako ukiri umwana wumvaga nyine wabiki nawe umukinnyi w'umupira umukinnyi w'umupira byasoje se gute inzozi zawe zacikishijemo kabiri byarangiye ngiye mu mafilime wabanje kuba umukozi wo mu rugo wita ariko umukozi wo mu rugo ni akazi nakoze akazi ko mu rugo akazi kose ni akazi ni uko babivuga nabi nyine akabana nkora ubuyede mpita njya mu mafilime
kiriya gihe ngo mwari abahanga ejo nibwo nitegereje filimi zawe wakinaga kiriya gihe ubuhanga bwabaga burimo nuko mwavugaga bitandukanye nuko filimi z'uyu munsi zimeze. filime z'uyu munsi ujya kuri tele bakakubyivuga ariko filime za kera warasomaga bagwaga ibitabo byari bigoye cyane cyane kuruta ibyo buriya ukaba niba bavuze ati wenda uramutuka muri iki gitutsi kandi byabaga byanditse nyine ubwo igitutsi uri mu mutuke wagifashe sibyo? filime za kera twarakinaga harimo na komedi urubuka nk'iriya filime twakinye ya kera ndi kumwe na Samusure tujya kuburere ducumbitse kwa Nyirakimonyo tujya kuburere twese twarabacumbitse noneho turaryama tugezemo hagati ndamupfumbata ndamusanga ngo mbega umusuzunuka we ngo byose abikoreye icyarimwe ngo arampfumbase ngo aranansure duhita turwana kuri twikubita hasi kandi kiragiye ntabwo wari wasuze ariko ibaze gukina uvuye ku gitanda bikubisa hasi ni ku makaro habagamo kubabara ariko ukihangana kuko nyine ngewe icyo mfitiye amatsiko uriya musuzi wabaga wasuzwe cyangwa niko byabaga byanditse iriya ni ntuza ushaka ko utarawusuze ariko mwebwe abakinnyi Samusa akabivuga ko musure noneho hari ahandi wabwiye nuza nyina wa Mbogo ngo nyina wa Mbo ngo niba ngo urusengero rwarangiriye icyizere urumva ngo rukangira umuntu ukomeye ngo ubashywe ngo urabona ari cyanditse muri uru rugo nyine urabona ndacyarara muri burangiti ngo ndacyara muri rufuku muri rufuku buriya rero ngo ndacyamwana muri cya gikombe cya plastique na kamironko kuko nangweragamo igikoma kandi biriya byabaga ari ibintu byanditse ku murongo ari filimi za kera n'iz'ubu ngubu ni hehe nyine ubona harimo ubuhanga nyine ni iza kera ni iza kera rwose filime za kera abantu barazikundaga ni filime zabaga zigisha iriya filime yitwa Kinanako yari filime yo kurwanya igituntu na sida kwa kundi umugabo ashaka kuguca inyuma akagenda akazandura kwa kundi umugabo ajya guhaha nk'ibirayi noneho waba uri umugabo w'igisambo ugafata ibirayi umugore yamaze guteka binatetswe ukabishyira ku munzani ibyo bintu Nyagahene yarabikoze abana nuriya mugore bitaga Nyirakanyana Nyagahene yakinaga ari umugabo wari waranduye sida igituntu ariko akunda kugira gute ibyo rero abantu b'iki gihe ibyo ntibamenya kubikira ibaza umugabo ufata ibirayi bihiye akajya gupima ku munzani ko byuzuye akabaza umugore ati nagutumye ibirayi ibiro 3 none ngwino urebe ni bibiri kandi namenye ko havuye ibishishwa namenye ko na bwa buremere bwo guhata nyine uko ikirayi kiba kingana rega cyahiye siko kiba kingana cyagize gute ari kibisi rero twiyama abagabo b'ibisambo nka Nyagahene bapema ibintu byo kurya bagerera abagore mujye munyurwa n'ibyo abagore banyu babahahiye nubwo wamusigiye amafaranga yakugavura yagira ate nawe abakeneye utuntu tundi yagura nk'amavuta kotegisi ibintu nk'ibyo ngibyo hari ibinerwa umugore atakwa k'umugabo cyane ni hatari pe nese ko yadusabye ko twamutera inkunga nk'Imiringa TV tukajya kumwubakira tukamushingira nyine muri rusange tukamushyigikira icyo mwabwira abakunzi b'Imiringa TV bashyigikire Imiringa TV ayo mafaranga bayohereze tuzajye gusura Kamwana nibura tumushyiriye igitoki n'agakesi ka fanta Imiringa TV kandi muramutse mubikoze baravuga ngo ukuboko gutanze niko kwakira Imiringa TV mugerageze mudufashe tujye gusura ubungu wacu ya Kamwana yarashatse tujye kureba aho twamushingiye atazanatubeshya ashobora kwenda ashobora no kutubeshya tuzatwara kamera dufata ayo mashusho tugiye gute n'umugore wa Kamwana agira icyo abivugaho cyane natari ibintu by'urugo banza bigora wa mwana wowe akiri mutoya uzajya gushaka wanje gushishoza
mbese nzashishoza gute? ushobora kujya ibyo mwiratana ngo mugiye mu murenge ngo mugiye kuvanga ivangamutungo murabikora ariko ejo turawuvanga ntawe uhari. wabuze umugabo noneho abahungu b'iki gihe bafite ukuntu basigaye babeshya sibyo, akaba yaguterekesha nk'imodoka itari iye. ibyo nabivuga iki? ibyo uzabanza ubitahure. noneho mwana kubana akantu nibutse mwabana ku munsi wo kubana urumva uwa mbere wa kabiri ukabona buri umwe aje gutwara intebe zanjye imodoka yanjye shabye twabigabana byose munsokere mu nzu. none uvuze ako kantu ni ku mukozi wo mu rugo. umukozi wo mu rugo Mose yaramwizeraga amusigira urupango. amusigira urupango Mose ajya muri Amerika. aragenda yari mu misiyo aratinda amara nk'imyaka nk'ibiri. none umukozi atangira gutereta umukobwa hanze amwizeza yuko icyo gipangu ari icye, akazaza yambara amakoti ya bosi, icongo za bosi. byarangiye babanye muri icyo gipangu amutera n'inda. none ahubwo icyatangaje bosi yaje kugaruka. agarutse bashaka kumubwira nawe umugore yahasanze umugabo yagiye gushakisha wese ngo umukozi wanjye ari he? umukozi umugabo wanjye ko ari bosi yagiye mu kazi. ubazana imyaka yose amaze muri icyo gipangu babasohoye nabi, umugore yagiye arira. ibyo ni isomo, ariko nubwo waba uri umukene wabwira umuntu ko uri umukene ukodesha uba mu nzu y'ibyondo wakunze umukobwa ukamubwiza ukuri aho kugira ngo uzafate ibintu bya bosi, congo za bosi, amashati ya bosi ujye wirwa uyambaramo. byambara si ikibazo, ahubwo byiza umuntu muri kumwe ukuri. ntabwo nigeze nambara imyenda ya bosi, ipantaro yari kuzayikubura mu muhanda. yajyaga nyihera imipira n'amashati. ubwo se yakubagaho nk'amakanzu? oya, nagendaga nkahita nyagabanyisha ku batayeri. ariko hari ikanzu hari ishati ugize gukorana imeze nk'ikanzu. oya nta kibazo. cya gihe cyari ugikina uri pasiteri n'ikoti. n'ikoti. barasi baragwaye ibipimo bitari ibyawe. ibiki? ibipimo bya kositimu. ntabwo byari ibyanjye. ngaha dusengere dusoza. imana iha umugisha imiringa, imana iha umugisha urugo rwa Yaka. ko mpora ngusengera wowe kuki utasenga ugasengera n'inzovu? ngiye ngusengera buri munsi inzovu, uko ndyamye uko mbyutse ndagusengera nanjye akomba nyene. wavuze ko uri umupagani. Imana ishobora byose, Mana dukunda, Mana niwe uyobora isi n'ijuru, twebwe turi abantu turi ku isi. Mana mweretse abakunzi b'Imiringa TV ujye ubashyigikira, ubakunde aho bari hose ku isi, bajye bahaha baronke, aho abandi baburiye bo bajye icyo babona, natwe bagira icyo batugenera. kandi Mana mweretse Yakamwana asigaye ari bofure wanjye. Mana mwubakiye urugo, agire urugo rukomeye. babandi barimo kurutega iminsi itatu yararangiye, ubu ndumva bamaze kurenza icyumweru. ariko kuki bashaka ko urugo rwa Yakamwana rusenywa? maze uba ruramutse rusenywe uriya mugore wa Yakamwana mwamurongora? Mana byose Yakamwana, Mana ndamukweretse abyara ibitsina byose, abyara ihungu n'akobwa. Mana ishobora byose, tuba twavuye mu ngo zacu tugenda ku byuma by'abazungu,